ndagusujeho neza amatwi muri aka kanya urasuzwa na Padri Janvier abangiye kugezaho abatagatifu duhimbaza tariki ya mbere Kanama buri mwaka duhimbaza abatagatifu Alphonse Marie de Ligori umwepiskopi n'umuhanga mu nyigisho za Kiliziya kaba mutagatifu Arcade umwepiskopi na mutagatifu Eliazari ngiye kubagezaho bimwe mu byaranze mutagatifu Alphonse Marie de Ligori Alphonse Marie de Ligori yavukiye mu gihugu cy'Ubutaliyani mu mwaka w'1696. Nyina yamukundishije iby'ubukristo akiri muto, cyane cyane gukunda no kwiyambaza umubyeyi Bikira Mariya. Alphonse Marie de Ligori yari umuhanga cyane mu mashuri kandi ntahweme no gukomeza kwitagatifuza. Afite imyaka 16 yari amaze kubona impamyabushobozi ihanitse mu rwego rwa doktora mu by'amategeko asanzwe y'ibihugu ndetse n'amategeko ya Kiliziya. Aho arangirije amashuri yabaye umucamanza. Uwo murimo awukorana ubwitange no gushyira mu gaciro abo umuntu ukomeye wunganira abandi mu nkiko. Yabaye koko umuntu ukunda ukuri akazirana n'amafuti. Ariko kuva na none yarangiza amashuri urukundo rw'Imana rwakomeje kumureshya atangira gukunda gushengerera akomeza no gukunda umubyeyi Bikira Mariya nk'uko yari yabitojwe n'umubyeyi we agasura abarwayi b'indwara zidakira ndetse agasura n'ababaga barakatiwe urwo gupfa. Alphonse Marie de Ligori agize imyaka 27 yaje gutsindwa urubanza umukiriya we ari mukuri ariko kubera ukuntu abo baburanaga bari abantu bakomeye bakagura abacamanza aratsindwa. Kuva ubwo yahise ati icyizere cy'ubucamanza bw'abantu ashakashaka ubucamanza bw'Imana yiyemeza guhagarika imirimo yose yakoraga ahitamo kwiyegurira Imana abo umusaserdoti. Kuva ubwo yiyegurira gufasha abakene bo mu bice bya Naples no mu bindi byaro mbese abakene babandi babaga bari bagiranye. Atangira uko kwigisha rubanda ivanjiri nyuma yaho aza gushinga n'umuryango w'abihaye Imana w'abasaserdoti bamufasha kwitangira rubanda rugufi. Uwo muryango yawitiriye izina ry'umucunguzi n'abasaserdoti b'umukiza awuragiza mutagatifu François de Sales. Alphonse n'abafatanyaga bo mu muryango w'abasaserdoti b'umukiza bakomeje kwamamaza ingoma y'Imana hose muri rubanda kandi bagafasha n'abakene babaga bari bagiranye. Alphonse yahawe ubwepiskopi ageze mu kinyero cy'imyaka 63 ayobora diyosezi ye imyaka 15. Yanditse ibitabo byinshi byiza kuri Bikira Mariya no kubyerekeye inyigisho za Kiliziya. Inyigisho ze kandi nazo zarakataraboneka zikanyura abakristo benshi. Nyuma yaje gufatwa n'indwara iramuzahaza cyane kuko yarageze no mu zabukuru. Yitabye Imana afite imyaka 91
ku itariki ya mbere ukwezi kwa munani igihumbi magana arindwi mirongo inani na karindwi ashyirwa mu rwego rw'abahire mu gihumbi magana inani na cumi na gatandatu ashyirwa mu rwego rw'abatagatifu mu gihumbi magana inani mirongo itatu n'icyenda aza no gushyirwa mu rwego rw'abahanga ba kiliziya mu mwaka w'igihumbi magana inani mirongo irindwi na rimwe umunsi mwiza kubahimbaza abatagatifu Alphonse, Arcade na Eliezer. Umunsi mwiza kandi namwe mwese mwari kumwe na Padiri Janvier na Hubutaha.